Yes, reka nongere mbasoze kandi mbifurize kugubwa neza mwese mukomeza kubana natwe umunsi kuri makuru ndetse n'ibiganiro bya siporo tubagezaho umunsi ku wundi. Twibanda ku makuru ya hano iwacu mu Rwanda mu mupira wa hano iwacu. Twaza kuba tubabwira ngo bimeze bite hirya no hino mu nguni zigiye zitandukanye n'ingingo ziremereye cyane. Turebera hamwe gusa umwanya nk'uyu nguyu rwose uraza kuntiza iminota mikiya cyane. Tuze kwinjirana muri ekipe ya Rayon Sport, harimo haravugwamo byinshi bigiye bitandukanye, haba ibigendanye n'abakinnyi nyine bagomba kwinjira muri iyi ekipe. Kuri iyi nshuro hari umusore Mugunga Eve, umusore ukubutse cyangwa se nyine maze iminsi atumvikana n'ubuyobozi bwa ekipe ya Kiyovu Sport, ndetse nibwo haramaze imisitari mikeya amabaruwa acicikana ku ruhande rwa Kiyovu Sport, ku ruhande rwa Mugunga Eve. Kuri iyi nshuro rero ibya Mugunga Eve byakomeje kugenda bisubirwamo, ndetse na Rayon Sport ihita ibizamo kuri iyi nshuro. N'umukinnyi ubu ngubu ku kigero cya 80% ashobora guhita yisanga muri Murera, kuko birakomeye cyane. Daje mbikuvire imuzi n'imuzibo nkubwire ngo bimeze bite, ndetse naho aya makuru ageze reka tubanze twikoze muri updates zigiye zitandukanye. Mbanze nkubwire ko Zaire Emery wa Paris Saint-Germain rwose amaze kubagera mu Rwanda mu ruzinduko nyine rw'iminsi igera kuri 3 yonyine rwose muri ya gahunda ya visit Rwanda, asura igihugu cy'u Rwanda areba uko bimeze, atambagizwa hara mu karere ka Musanze mu Birunga mu Ngagi akagera Nyungwe ndetse no mu bindi bice nyaburanga bigiye bitandukanye bigize igihugu cyacu cy'u Rwanda. Rubitegenjwe ko muri iminsi 3 nyine azagirira uruzinduko cyangwa se azasura bimwe mu bice bigiye bitandukanye, ndetse n'ibikorwa remezo by'umupira w'amaguru aho byitezwe ko azanasura stade Amahoro nyine iri hafi kugenda yuzura, ibirimo yo kuyubaka igeze kuri 70%. Yes, nibyo rero tukiri muri za update twerekaza muri Rayon Sport bavira muzi muzingo ibya Mugunga Eve. Reka mbabwire ko Musanze Football Club niyo ekipe yonyine yo mu Rwanda iza bifite umukinnyi muri shane 2023 na gatatu. Reka mbabwire ko umunyezamu wa Musanze Football Club Madu Jobe niwe mukinnyi rukumbi ukina muri shampiyona y'u Rwanda uzakina igikombe cya Afrika cya 2023. Nyuma iyo guhamagarwa na Tom Stenfiet utoza Gambia, Madu Jobe yerekanywe na Musanze Football Club tariki ya 24 Kamena munabyibuka neza cyane mwaka 2023 avuye muri Black Leopard yo muri Afrika y'Epfo. Uyu munyezamu utarakinye imikino myinshi mu gice kibanza cya shampiyona yagiye ahanganira umwanya na muhawe nayo gati, nawe wahamagawe mu Mavubi yakinye imikino ibiri yo gushaka itike y'igikombe cy'isi cya 2026. Reka nkubwire ko u Rwanda rugwanganyijemo nyine na Zimbabwe ubusa ku busa, ndetse n'uwo rwatsinzemo Afrika y'Epfo ibitego bibiri byose ku busa. Izamu rya Musanze Football Club gitwaye neza mu gice kibanza cya shampiyona. Dore rero uko rwose uko ryinjije wemo ibitego 11 byonyine gusa, aho riza ku mwanya wa kabiri rikurikiye irya APR Football Club nyine ya mbere yinjijwe ibitego 9 gusa mu gice cya mbere cya shampiyona, mu gihe Rayon Sport iza ku mwanya wa gatatu n'ibitego 13 byinjiye mu izamu ryayo. Rero aba banyezamu bafashije Musanze Football Club gusoza imikino 15 n'igice kibanza cya shampiyona ku mwanya wa gatatu na minota 29, ndetse yamaze iminsi irenga hafi irenga nyine 12 yoboye urutonde rw'abateganywa rwa shampiyona n'amanota 20 ubu ngubu kabisoje igice cya mbere cya shampiyona nyine n'amanota 29 nyuma ya APR Football Club n'amanota 33 ndetse na Police ya kabiri n'amanota 31. Urumva ko rero arahabo ho gushyiramo imbaraga kugira ngo ibintu birusheho kugenda neza, ndetse bakomeze basatire baze kuba bisubiza umwanya wabo wa mbere nimba biza kugenda bikunda. Ni byinshi biriho biravugwa mu mupira wacu w'u Rwanda, amakipe agiye atandukanye na yakomeje kugenda yesurana mu gikombe cy'amahoro, wenda byo turakomeza kugenda tubiharira umwanya wabyo tubabwira ngo bimeze bite. Wenda byo turaza kubigarukaho mu yandi makuru cyangwa se mu zindi ngingo ziremereye turimo kugenda tubategurira. Aho koreka tuze mu ngingo nyine ziremereye cyane zigendanye n'iyi ekipe ya Rayon Sport.
ni Mugunga Eve byakomeje kugenda bigarukaho cyane n'ibitangazamakuru bigiye bitandukanye kuri uyu munsi wo kuwa kane aho bimwe mu bitangazamakuru bitatinya kuvuga ko yitwa Mugunga Eve rwose ibiganiro bya byarabayeho kera cyane yo n'ubuyobozi bwa ekipe ya Rayon Sport kandi koko bishobora kuba byarabaye rero kuri iyi nshuro ubuyobozi bwa Kiyovu Sport bwatangiye kugenza make ku kibazo cya Mugunga Eve ati abanyamupira bamwe n'abamwe bagiye batandukanye bavuga bati ni ngute uhagarika umukinyi waramuhaye sheke itazigamiye ibi Kiyovu Sport yaje kwicara isanga uyu musore Mugunga Eve nubwo yari yabujijwe na bamwe kuba yajyana mu nkiko uwamuhaye iyi sheke ntiriwe mvuga amazina ye mu nkiko baje kureba ko nibakomeza kumutesha umutwe cyane rwose ngaraza gufata umwanzuro ukomeye cyane ngakaza kuba iyi ekipe ya Kiyovu Sport yayijyana muri ribu kuko sheke itazigamiye irahanwa yagenjeje make rero kuri iyi nshuro ngo Kiyovu Sport ishobora gutandukana na Mugunga Eve rwose isaha n'isaha Kiyovu Sport ishobora gutandukana na Mugunga Eve ngo ndetse na APR Football Club yaba yabyinjiyemo ikaba ngo yatangiye gufasha uwitwa Mugunga Eve rero byatangiye kuvugwa ko Mugunga Eve araramuka atandukanye n'iyi ekipe ya Rayon Sport ngo nta n'amasaha abiri ari bucemo bagitandukana rahita jaziniya ku biro bya Rayon Sport akubite mukono ku masezerano ntaramenya ngo igihe ashobora gusinya muri ekipe ya Rayon Sport agahitaho umukinnyi wa Rayon Sport bidasubirwaho ngo kuko yemwe n'ibigendanye n'ibizamutangwaho ngo byarangije gupangwa ngo yemwe byaba byarumvikanyweho n'impande zombi hagati ya Mugunga ndetse na Rayon Sport gusa akomeza kuza dute iteye ngurya atese kuri iyi nshuro byashoboka ko umukinnyi wavuye muri APR Football Club yajya muri Rayon Sport benshi bahita bafata ingero bati bamanzitse yari byabayeho uwitwa Sugira Ernest yatijwe muri Rayon Sport nk'intizanyo kandi yaravuye muri APR Football Club were ibyo biravugwa rero kuri iyi nshuro iriho biravugwa ko rwose uwitwa Mugunga Eve isa n'isaza gutandukana na Kiyovu Sport offering afite iremereye niyo muri ekipe ya Rayon Sport niyo bihaburwa amahirwe menshi cyane yo kuba yaza muri ekipe yambara ubururu n'umweru ndamya ntashidikanya ko ekipe Rayon Sport yaba ikoze transfer nziza cyane ariko havuzwe abakinnyi benshi bagiye batandukanye wenda igisha kiri bugende kibatura komeza kunyura tukibatangariza gusa kuri iyi nshuro amakuru yizewe agera kuri Verite TV atari hivumbi yuko rwose Mugunga Eve araramuka atandukanye na Kiyovu Sport nta masaha abiri ari buze gucamo atarasinyira atarateka umukono ku masezerano muri ekipe ya Rayon Sport ngutyo bimeze nimwabanye kugeza ku musozo w'inkuru ni MC Verite ibindi turakomeza kugira tubigaruka tubabwira ngo bimeze bite mukomeze mbwire ibihe byiza cyane turabashimiye.